nyakwigendera yavuye kuri isi ku itariki kwa gatanu ku itariki 2019 ubu hakaba hashize iminsi itanu umuryango wa wiyemeje ko tuzakurikira iyo kuwa gatandatu ejobundi ku itariki 2027 abazabishobora bose muzaze twifatire gukurikira iyo uri umubyeyi tumaze gushyingura abasigaye bavandimwe ndagira ngo ndabwire ko umuntu wese uri ahangaha agende amenye ko agende azi ku muryango wa Ntibeshya na Magurata washimye tuzakurikira iyo cyangwa se mu kinyarwanda guta igiti ku wa gatandatu 27 saa saba abazabishobora rero muzaze twifatanye muri uwo muhango abatazabishobora nabo bizaba byumvikana uko biri kose utatabishobora nuko azaba afite ikimubujije ariko biragaragara ko bose uyu munsi bakoze uko mushoboye kugira ngo utabare umuryango umuryango rero nagira ngo nabamenyeshe ko umwana umaze gushyingura mama wiwe bamuhaye inka icyo twita mu kinyarwanda imuracyuwe bavandimwe rero ubungubu imihango yarangiye waba afite indi gahunda yagira akayikomeza ariko agende azi ko bose umuryango wa Ntibeshya na Magurata ubashimiye byimazeyo imana rero wamugisha